Mu bakobwa. Kabisa, APR izazane Kirasa. Imushyire muri staff technique. Ikibazo ntabwo bamwizera, ariko abatoza baba bahari. Bano basaza, ngewe narabivuze, abasaza baba baje kwiruhukira i Kigali. Ni ahantu heza ho kuruhukira mu gihe ufite amafaranga yawe, Akiseri. I None se Burayi inzu abasaza abayikorera amasuku, kandi hano i Kigali abafite abantu bari bumukorere n'iki byose. Inzu i Burayi abasaza n'abakecuru, abantu bakuze bajya kuruhukiramo, bazita maison de retraite. Na hano ni retraite, niko bimeze. None se wazana umuntu uvuga ati ndi gukubita kugira ngo Wydad iri kundeba. Buriya nka Gibukasa muri Central Popo ayirengeje itsinda. Wydad imeze nabi mu batoza, ahita imuzana. Nese none Mokoena byagenze bite? Ntari gutoza Wydad Casablanca? Kabisa. Wofata abantu bakiri batoya bafite intego zo kujya imbere muri ayo ma ekipe, wifataho muri ayo ma ekipe bagaruka iwawe. Pe. Zana abatoza bavuga ati nawe bimuhangayikisha, akavuga ati maze imikino ingana gutya ntaratsi. Aracyakubwira ngo abatoza ngo ntabwo aramenyera ekipe, amaze gukina imikino 30 na Aya, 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 aya. Aya, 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 iminota 4 bongeyeho, harabura amasegonda 40 umukino ukarangira. 0-0 Gorilla na ekipe ya APR. Ni umunsi wa 11 wa shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda. Iracyari Radiyo Rwanda, aracyari Samiri nanjye Axel. Attention, gongana umutwe neza cyane, Kalifa Traore, contrôle. Attention, Masudi Narcisse, igipira arakibuka, aragenda arakirenza umupira no gutereka imbere zamu. Erega Gorilla kuri rimwe nta gihomba, yatsinze El Merreikh. Mva cyane. Gorilla aryamye hasi, hari Traore, umusifuzi Yababaye. Kayitare David arahegera, aravuga ati Gilbert amakubise inkokora. Ese Gilbert, ariko ubundi Gilbert kuva yageramo hari action ifatika yakoze? Gilbert amakubise inkokora. Ndabona Kayeza amubwira ati koko Gilbert kubita umuntu inkokora koko. Gilbert nawe nk'umuntu usenga aza gusaba imbabazi, aravuga ati nta mutima mubi. Gilbert nk'umuntu usenga rwose aramubwira ati ngende umuntu w'umukristu, ntabwo nakugira nabi, ntacyo byamarira kandi uri mugenzi wanjye. Attention, reka turebe kuri umupira, arawubuka, yenda kumena umupira, uragenda urarenga, umukino ukaba urangiye hano kuri Kigali Pele Stadium. Bikaba birangiye ama ekipe yombi agabanya amanota, bikaba birangiye ama ekipe yombi anganyije, Gorilla 0, APR 0. Samiri. Ni nako bigenze i Musanze. Musanze iratsinzwe 3-1, Gorilla iranganyije ndetse n'i Huye ni nako bigenze, 0-0. Ni uko umukino urangiye, ekipe ya APR ikomeza kujyana mu rungabangabo abakunzi bayo. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu ekipe ya APR, urumva, iracyari ku mwanya wa kabiri n'amanota 20, si byo se? Yego. Iracyari ku mwanya wa kabiri n'amanota 20, urumva. Hanyuma Polisi iracyari mbere n'amanota 26. APR ariko iracyafite ikirarane, birumvikana. Hanyuma Rayon Sport izakina ifite 17, n'itsinda izagira 20. Ubwo se si ibyo? Hanyuma iyi Gorilla ni ku mwanya munani n'amanota 15, akaba ari uko bimeze. Sami, ndumva rero twasoreza ahangaha, tugashimira abadukurikiye, tugashimira abo twabanye muri uyu mukino. Ubwo indi gahunda y'imikino mu by'ukuri kuri Radiyo Rwanda, naho ku munsi w'ejo tuzaba turi i Bugesera, tubagezeho umukino wa Bugesera na ekipe ya Rayon Sport ejo ku isaha y'isaa 9. Rero ubwo muzaze kureba umukino muri benshi cyane. Reka ngushimire cyane, Samiri. Wakoze cyane, Axel. Kabisa, dushimira na enjeniyeri wacu w'amajwi Kagame Albert badufashe kugira ngo amajwi abagereho gatanu ku kandi. Ni Radiyo Rwanda, mukomeze gukurikira Radiyo Rwanda, mukomeza kugira wikendi nziza.